Yesu ashimwe, Nkuba. Ahimbazwe, Pastor. Umeze ute? Meze neza. Iminsi myinshi. Kabisa twatubura. Ko ndeba ukuze, muhungu wanjye, ntacyo wibwira koko, ko nta kintu umbwira? Eh? Ndakuze byo pe. Nta kintu urimo umbwira n'abakobwa dufite mu rusengero. None se, Pastor, Yego. si mwebwe mutubwira ko hano mu isi atari iwacu? Nibyo, mu isi si iwacu. None Iwacu se ni mu ahantu ijuru. ndi umushyitsi, ahantu ndi umusuhuke, ahantu ntafite gakondo, urumva nahashakira umugore, Pastor? Ndumva wamushaka. Oya, oya, Pastor, oya, oya. Niko Rwose. bimeze, muhungu wanjye. Wabyumvise nabi. Oya, gahunda ni ku bicu. Wabyumvise nabi ba. Yes, Lola. Muraho neza, amakuru? Ndarusanze ndi gukora mu karima k'imboga. Nibyo, nibyo rwose, umugore mwiza agomba gukorera urugo. Uzi ko unkanze? None se winjiye ute? Umva, maze igihe kinini nguhamagara ntiwitabe, nkakwandikira ntusubize. Rero nanjye naje. Reka twicare hariya ubimbwire. Iwe ntamukomeye ariko. Yose nta kibazo. Icara ntakabigeze, ariko aha niho hakonje. None se Lola, ko nguhamagara ntiwitabe, nkakwandikira ntugire ikintu usubiza, ni ikihe kibazo koko? Erega nawe uhamagara nijoro, uhamagara nijoro, kandi nakubwiye ko ndi umugore w'umugabo. None iki, uzi abagabo ukuntu bafuha, mubizi se? Ndabizi, ariko Hari igihe rero, hari igihe aba ari we uyifite. Nicyo gihe mbonera akanya. Aba enjeniyeri tuba turi mu kazi kenshi, ariko hari igitekerezo kimwe, kubera gukomeza ngenda nguhamagara, hari igitekerezo nagize. Kimeze gute? Buriya ntabwo nagusohokana ahantu heza hameze neza, tukicara tukaganira, ko ntacyo bitwaye? Ubwo nazabesha umugabo ko ndi bugihe? Abagore mugira amafamiye menshi, umubwira ko ugiye gusura mugenzi wawe, ntabwo tuzatinda, ni akanya gato. Biragoye pe, biragoye ni ukuri. Nareba, ariko biragoye. Nawe urumva kubwira umugabo, nakubwiye ko nakunda gusohoka, ubwo sinzi ukuntu nazamubeshya kugira ngo Rero, agere. Kuba udakunda gusohoka ni uko umugabo adakunda kugusohokana. Ukeneye gusohokana nkakwigisha. Ibyo byo ntabwo akunda kunsohokana, ariko nanjye ntabwo nkunda kugenda. Bazabikwigisha. Buriya umuntu adatembereye ntabwo aruhuka mu mutwe. Nkatwe rero, kubera akazi dukora, dufata umwanya tugatembera kugira ngo turuhuke. Nawe uba ukwiye kuruhuka, ko mbonye uba uri mu mirimo myinshi. Okay, mba ndimo nkora utu tuntu twose, nkagira mu akazi nyine k'abamama, murakazi, ariko bitari buzatinde cyangwa bisabe umwanya munini. Amasaha? Amasaha 2, oya, amasaha 2 ni menshi, byibuze nk'isaha, kuko akenshi nkunda gusaba uruhushya ko ndi bujye gusenga. Ubwo byaba ari ku cyumweru? Oya, niyo byamuye ku wa kabiri, ku wa gatatu, namubwira ko ndi bujye gusenga cyangwa ndi bujye mu nama y'ababyeyi ku rusengero, ubwo Oya, tukajya. ntacyo, isaha imwe iba ihagije kugira ngo twicare tuganire, nimba ari n'akantu dusangira tugasangire, tunaganire turusheho kumenyana. Nta kibazo, ntacyo bwana, ubwo uzambwira umunsi, ubwo nyine uragenda ubipange. Sawa sawa, ubwo nzakumenyesha. Yego, nta kibazo. Sasa rero nabonye umugabo agenda yirukanka, ashobora kuba agiye guhura n'umuntu hano hafi. Nta nubwo ari butinde. Ntabwo ari butinde. Sasa ubwo ngubwo nzaguhamagara kuzitaba. Bo reka nkubwire ko uzampamagare mu gitondo tugiye kugenda. Tugiye kugenda, sawa. Rero reka ngenda atanansanga hano bikaba ari Genda. ikibazo. Nanjye njye mu kandi kazi nuko, kandi urakoze cyane. Sawa, sawa. Yego, mwirinde. Madamu. Karame. Ese wari ugiye? Nari ngiye. Bicara hano nkubwire. Azi n'icyo mubwire. Ntebuke nze. Ngaho mbwira ngo uteze yombi. Urabibona mugore mwiza, ubwashize turi kumwe nari ndiho ndakubwira kuri cya kibazo cya Dudu, kubwira ngo wanababaye, ndakubwira urambwira uti ntuze ugiye kubikurikirana. Wari utarambwira ese umukobwa wawe mwarabonanye, mwaravuganye, bimeze biti? Ako kantu narenze ko nibo bikubwire nje mvuye harangiye. Ariko twaravuganye byagenze neza. Umukobwa wanjye Dudu reka ndamuzi, papa Dudu ndamuzi, naramwirereye. Umva yaremeye, ahubwo yambwiye ngo umuhe nimero. Aha, muhe nimero. Ahubwo umpe ziriya nimero nze kuzimuha. Nimero bajye bivuganira. Nimero za Rutimba. Za Rutimba. Amategeko. Amategeko amavuta nawe. Ni ukuri dore akira. Hereza hano nta mukwe wowe. Rutimbo ke. Gira vuba. Ni iyi ngiyi mugore. Uriya ni umukwe. Uriya ni umukwe. Nimba yitonda hasa ni umukwe sha. Mwene zirimo abagabo safari. Uriya ni umukwe. Twamubonye ahubwo reka nze nyandike. Ni umukwe. Zandike mugore mwiza. Nutyo ukirira umukobwa wanjye Dudu rwose. Ubwo ndamugura n'amayinite. Mushyire. Hanyuma nicyo twari nari ndimo ngira ngo tuganire. Nanjye nari ndimo ndeba amakuru, hanyuma nta kindi, genda basi ugire urugendo rwiza mugore Reka mwiza. ngende ndatebuka. Imana igendane. Ndaje. Amen. Ngaho musigare neza Sawa sawa, ndabanguka. ubanguke mugore mwiza.